Hari amagambo yanditswe ku mpapuro zaciwe mu minsi y'ukuri, ibyanditswe ku mabuye ya mbere y'isi itararemwa. Buri jambo ryavuzwe n'ijwi ritari ry'umuntu, ijwi ryaguye mu ijuru ry'abangwa. Iryo jwi ryanditswe mu bihe bya kera, mu myaka ibihumbi ishize, ariko ntiryigeze risomwa kuko abanyamadini bararibitse, abategetsi bararibika, bumvisha ukuri ariko bahitamo kukuhisha. Igihe cyarageze, umwanzuro w'amabuye, umwanzuro w'amayobera ugiye gutemba, kandi iri ni ijwi batashakaga ko wumva. Wowe urumva, kandi niba ubyumva menya ko utazasubira inyuma, kuko iyo ukuri kukuvumbuwe, iyo ukuri kuvumbuwe ntikongera guhishwa. Ubu ni ubuhanuzi bwahishwe, imyaka ibihumbi irashize, abahanuzi barariye. Bandika ku mabuye y'urumuri ibyo bari barabwiwe n'ijwi ritari iry'abantu. Babaraga iminsi y'imperuka, berekana uko isi izacikamo kabiri, bavuga abantu bazajya ibumoso mu mucyo no mu muriro utazima, mu mwijima utagira iherezo. Ariko ubwo buhanuzi bwaje guhishwa, bivuze ko ari ubusazi. Bashizeho andi magambo, ijuru ryagizwe iryo mu ijuru, aho kuba umutima umusaraba, bawugira ikimenyetso aho kuba urugi. Abanyamadini baracecetse, abategetsi barabuhisha, kuko bari bazi ko nibumenyekana abantu bazibonaho cyangwa se batazamenya ukuri. Bwahishwe kugira ngo abantu batazamenya ukuri. Nk'uko byavumbuwe n'ubushakashatsi kera mu myaka ibihumbi ishize, umugabo bita Dangerite Dangote wavumbuye ukuri, ariko hari umwe wavumbuye izina rye ni Danje. Yari umuntu usanzwe mu maso y'abantu, ariko imbere harimo umuriro utari usanzwe. Yashakishije ukuri atitaye ku gupfa, asoma ibitabo byari bihishwe, yinjira ahari ibanga ryasizweho amaraso. Mu nyandiko ze Danje yanditse amagambo ateye ubwoba: nabonye ibiremwa bitari abantu, bifite amajwi aseka urupfu, amaso akubita umutima, amababa yaka, amababa yaka inkuba. Yanditse ko hagati y'ibi byose hari umusaraba, isi, igiti, ishusho n'urugi ruri hagati y'ijuru n'umuriro, kandi buri wese abona urwe. Ariko se abantu si bose barwinjiragamo, kuko si bose barwemererwaga. Ubwo buhanuzi bwabonekagamo inzira ebyiri z'iherezo y'isi. Ubuhanuzi buvuga ko hazabaho gutandukana kw'amoko abiri, abazatora umucyo. N'abazajya mu mwijima. Ab'urumuri bazahabwa amazina mashya yanditswe ku mazi y'ubugingo, abandi bazandikwa ku mwijima, aho amarira atazakama. Danger yasize amagambo: "Mu rukuta rw'umusozi wa zahabu hazaba umunsi isi yose izumvira ijwi rimwe, ntihazaba hakiri ukwihisha. Umwe azavuga yego, undi ati hoya, kandi ibyo bizahindura byose." Ese wowe uzaba uwande? Ubu nibwo butumwa bwa nyuma. Umusaraba ntabwo ari igiti, ni icyemezo, ni urugi, ni icyanzu hagati y'ubuzima n'urupfu. Uzaba usabwa kuvuga yego cyangwa hoya, kandi ibi umaze kumva si ibintu wakibagirwa, kuko iri ni ijwi batashakaga ko wumva, ariko uraryumvisha. Ikiganiro cyacu ntaho kigarukiye. Murakoze.